Red Blue JD. Yesu ashimwe, Kristo Yesu akuzwe, kandi asalamu aleku, kuri mwe mwese bakunzi ba Red Blue JD. Nge nitwa Aristide Ndahayo. Mbere yo kugira byinshi mvuga, reka mbanze nibareze ikibazo gito cyane, ariko gifite umwihariko wo kuba cyakuruye impaka ndende zitazijyana nimwe zirangira. Igisubizo cyacyo, uko byagenda kose twese ntabwo tuzakivugaho rumwe. Wemera ko Yesu yapfiriye ku musaraba? Niba ubyemera, uri kwemeranywa na Bibiliya. Niba ubyakana, uri ku ruhande rwa Qorani. Ufunguye Qorani ugasoma muri aya kane isurati 157 kugeza kuri 158 usanga hagira hati no kubw'imvugo yabo igira iti rwose twishe Mesiya Isa mwene Mariam intumwa ya Allah nyamara ntibamwishe kandi ntibanamubambye ahubwo bishe banabamba uwahawe ishusho ye kandi mu by'ukuri babandi batabivuzeho rumwe baracyamushidikanyaho nta bumenyi nyakuri babifiteho usiye gukurikira ibyo bakeka kandi rwose ntabwo bamwishe ahubwo arayamuzamuyiwe kandi ara n'umunyembaraga zihebuje ushishoza aya magambo arumvikanisha neza ko Qorani yaka nibyo kuba Yesu yarapfiriye ku musaraba ndetse ko nawe amwishe nk'uko bivugwa ahubwo ara cyangwa se Imana yamujyanye mu ijuru uwitwa Ibn Abbas yari umubyara wa Muhammad Imani muhamahoro n'imigisha Ibn Abbas ni umuntu ubashye cyane mu idini rya Islam kuko yari bamenya ku bisobanuro bya Qorani iyi mirongo tumaze gusoma muri Qorani yarayisobanuye avuga ko Imana yajije babandi bishe Yesu maze kwica umwana w'Imana bica umusirikare witwa Tasiani gusa biracyashidikanywaho ariko ikizwi cyo ni uko Yesu atapfiriye ku musaraba aho ni ku ruhande rwa Islam mu gihe cya 13 umwe mu basobanuzi beza ba Qorani witwaga Ari Bible nawe hari icyongereho kuri uyu murongo wa Qorani yagize ati hari agatsiko k'abayahudi batutse Yesu na nyina maze Yesu atakambira aranga bahane abo muri ka gatsiko arayabahinduye bamwe inguge abandi ngurube ibyo byatumye abayahudi bajya inama yo kwica Yesu Imana ibwira Yesu kizamuzamura mu ijuru nuko Yesu abwira abigishwa bati ninde muri mwe uzemera gufata ishusho isa n'iyanjye agapfa mu kimbo cyanjye agahambwa agagugiye mu cyo kwitajya mu ijuru umugabo umwe muri bo yaritanze nuko Imana imuhindura mu buryo busa na Yesu uwabari we wicwa ahambwa mu mwanya wa Yesu si ibyo gusa kuko abandi basobanuzi benshi ba Qorani bagiye bava kwa mbere hari umuntu witaga umuyoboke wa Yesu ari kabeshya uwo ngo ni waje kugambanira Yesu iyo ndyarya alayanishe gufata isura isa n'iya Mesiya birangira iyo abayahudi bahambye mu kimbo cya Yesu Kristo aho ni ku ruhande rwa Islam Muhammadi yarasanga amateka yizeye ko ari umuntu witwa Yesu wigeze gupfira ku musaraba ibi arabyemeranywa n'abayahudi ahubwo babatemera ko Yesu yazutse Muhammadi ngo nta mushakashatsi yigeze akora ngo abashe kuba yavuguruza ibyanditswe yaraje asanga ahubwo we ngo yashingiye ku makuru yahawe na Malayika Jibril ari nawe Gabriel w'abakristo hagati y'imyaka ya 1400 mbere ya Yesu ndetse muri 1333 mbere ya Yesu umuhanuzi Yesaya yakunze kugaragara cyane ahanura mu muryango wa Dawidi iyo umwana uzasama inda akabyara umwana w'umuhungu maze wakitwa Emmanuel bisobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe uwo Emmanuel akazatungwa n'amata n'ubuki kugeza azamenya ubwenge bwo kwanga ikibaga kundi cyiza umuhanuzi Yesaya anurukuza kwa Muhammadi ndetse na Yesu gusa kuvuga ko yahanuye Muhammadi ntabwo bivugaho rumwe n'abahanga mu yandi madini umuhanuzi Yesaya yesi yanditse ndetse n'ahanuye iby'urupfu rwa Yesu rutavugwaho rumwe n'abayisilamu Yesaya yagize ati yararenganye ariko yicisha bugufi ntiyabumbura akanwa ke amera nk'umwana w'intama bajyana kubaga cyangwa nk'uko intama icecekera imbere y'abayikemura guhemurwa no gucirwaho iteka nibyo byamukujeho ninde witaye ko yakuwe mu isi y'abazima
akaba yarakubitiye ibicumuro by'ubwoko bwe. Bategetse ko ahambanwa n'abanyabyaha, yari kumwe n'umutunzi mu rupfu rwe, atagira urugomo kandi ntagira uburyarya mu kanwa ke. Yesu Kristo nawe yagize icyo avuga ku rupfu rwe na mbere gato y'uko ruba. Yesu ahera kwigisha abigishwa be ko akwiriye kujya i Yerusalemu akabaza uburyo bwinshi n'abakuru n'abatambyi bakuru b'abanditsi, akicwa akazazurwa ku munsi wa gatatu. Ubwo Yesu yendaga kuzamukaga ajya i Yerusalemu, yihereranye na ba bandi 12 ababwirira mu nzira ati, dore turazamuka tujya i Yerusalemu, umwana w'umuntu azagambanirwa abambwe. Yesu ari Betaniya mu nzu ya Simoni umubembe. Umugore azahara afite umukondo w'amavuta meza ayamusuka ku mutwe yicaye arya. Abigishwa babibonye bararakara cyane bati, aya mavuta apfiriye icyo ubusa, ko yajyaga kugurwa imiya nyinshi zigafasha abakene? Ariko Yesu abimenya arababaza ati, uyu mugore muramutirira icyo agahinda, kankuriye umurimo mwiza. Abakene muri kumwe n'abiteka, ariko njyewe ntituri kumwe iteka. Igitumye umugore asuka aya mavuta ku mubiri Yesu Kristo ntabwo yigeze apfa kubera impanuka cyangwa ikindi, ahubwo umutambyi Kayafa niwe wamufatishije amujyana ku mukoroni w'umuroma uzwi cyane nka Pilato. Icyo gihe Abayahudi bari bafite umwami witwa Herode Antipas, aba bose ni abahamya b'urupfu rwa Yesu. Maria Magdalena, Maria nyina wa Yakobo na Yosefu, Maria nyina wa Yesu ndetse n'umwishwa Yesu yakundaga cyane, nabo n'abandi bahamya b'urupfu rwa Yesu Kristo. Ikindi kintu bibiri ivuga isa nk'aho ibeshyuza Qorani, kuko Qorani yaravuze ko Yesu atari we wapfuye ku musaraba, ahubwo arashatse undi muntu y'isura nk'iya Yesu. Nuko igihe Yesu ajya ku musaraba yavuganye n'umubyeyi we Mariya, bose baramenyana. Aha iyo aza kuba atari Yesu koko ari uwahawe isura nk'iye nk'uko Isilamu bivuga, ntiyari kwita Mariya ko ari umubyeyi we. Yesu yeretse intumwa ze 11 nyuma yuko yahindi yari imaze kwimanika maze amaze kuzuka, azitegeka kujya kubyamamaza mu isi yose. Petero n'umwe mu bo Yesu yeretse ngo kuko yameje urupfu rwa Yesu. Imana yazuye Yesu, uwo natwe twese turi abagabo bo guhamya ibyo. Nuko amaze kuzamurwa n'ukuboko kw'iburyo kw'Imana no guhabwa na Se ibyo yasezeranyije ari byo Mwuka Wera, none asutse icyo mureba kandi mwumva, kuko atari Dawidi wazamutse mu ijuru, ahubwo ubwe yaravuze ati, icara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe. Nuko abo mu muryango wa Isirayeli bose bamenye badashidikanya ko Yesu uwo mwabambye Imana amugize umwami na Kristo. Wabyisomera birambuye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 2 umurongo 32 kugeza ku 36. Petero gusa ahubwo nawe wana n'undi wabanye na Yesu abambwa mubona ndetse namubona amaze kuzuka. Uyu Yohana yagize ati, ikindi ngicyo kitumenyesha urukundo icyo ari cyo, ni uko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu. Natwe ikidukwiriye ni uko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene Data. Qorani yanditswe nyuma y'imyaka 600 Bibiliya ibayeho. Qorani yandikiye Maka mu gihe Yesu yabambiwe i Yerusalemu. Kuva Imaka ujya i Yerusalemu harimo nibura ibirometero 2,279 zingana n'amayero 770. Buri umwe wese wanditse inkuru zivuga ku rupfu rwa Yesu muri Bibiliya yabaga i Yerusalemu cyangwa se hafi aho. Nubwo yemeze gutyo, igitangaje n'uko Qorani n'abemera amakuru yayo nta kimenyetso na kimwe bataga bemeza ko Yesu atabambwe kandi ko atapfuye. Igihamya cyemeza ko atapfuye ni uko ngo arayabibwiye malayika Jibril, mu gihe Jibril nawe yabibwiye Muhamadi. Wibuke Musa cyangwa se Mose amategeko y'ikubyanye n'itangabuhamya yategetse abahamya batari hasi ya 2, none hano hari umwe gusa Muhamadi. Reka nongere mwumvishe gato kuri ya magambo ya Qorani. Nyamara ntibamwishe kandi ntibanamubambye, ahubwo bishe banabamba uwahawe ishusho ye, kandi mu by'ukuri ba bandi batayivuzeho rumwe baracyamushidikanyaho.
ntabumenyi nyakuri babifiteho usije gukurikira ibyo bakeka kandi rwose ntabwo bamwishe ahubwo ara yamuzamuyiwe kandi ara n'umunyembaraga zihebuje ushishoza. Kuruhande rw'abakristo ibintu ntabwo bifite ishingiro duri impamvu icya mbere Qorani yashinja abizera Bibiliya kubashidikanya bibaza niba Yesu ari wabambwe cyangwa niba rusa nawe ibingi bisibyo kuko abakristo bazi neza ko ari Yesu wabambwe ku musaraba agapfa nk'uko n'ababahamya twavuze haruguru barimo Petero na Yohana babivuga. Indi mpamvu ikwiye kwibazwaho ku bahamya bwa Qorani ku kijyanye n'urupfu rwa Mesiya nuko iyo bavuze ko Yesu atapfuye ahubwo ari undi wahawe ishusho y'agapfa ntabwo basobanura neza uwo muntu bavuga wahambwe mu cyimbo cya Yesu byumvikana gute uburyo ara wenyine ari wari uzi wapfiriye ku musaraba atari Yesu arakemera ko urwo rujijo rumara imyaka 600 kugeza igihe Muhamadi yaziye ndetse atangira kubona integwa na Malayika Jibril. Aba Islam bahawe amakuru hashize imyaka 600 igikorwa cyararangiye kera bayahabwa n'umuhamya umwe gusa Muhamadi binyuranyije n'icyo Musa yategetse ku itangabuhamya zisaba abahamya babiri byibuze. Amadini yose abaho aremeranwa ko nta n'umwe yiboneye Yesu igihe yazukaga. Aba Islam bavuga ko Yesu ubwe yisabiye Imana ko yamufasha ati mana yanjye niki kikundekesheje. No muri uko ibice 22 mu gambo 12 Yesu aravuga ati data nubishaka uneze iki gikombe ariko bye ko uko ushaka ahubwo bibe uko ushaka. Aba Islam bavuga ko ubusabe bwa Yesu bwo kudapfira ku musaraba bwumviswe n'Imana cyane ko muri uko ibice 22:23 havuga ko Malayika yavuye mu ijuru ataramubonekera amwongerera imbaraga. Mu Baheburayo ibice 5:7 haragira hati Yesu akiri mu mubiri amaze kwinyiga no gusaba cyane yabashije kumukiza urupfu ataka cyane arira yumviswe kuko kubaha kwe. Ibi aba Islam babishingiraho bahamya ko Yesu Imana yamukije urupfu bivuze ko atapfuye ku musaraba. Ibirambuye biri gusoma muri Yohana 19:32 kugeza kwa 33 usanga hagira hati abasirikare baraza babanza kuri umwe bamuvuna amaguru n'undi wari ubambanywe nawe bamugenza batyo ariko bageze kuri Yesu basanga amaze gupfa ntiwamuvuna amaguru. Ahangaha aba Isilamu bavuga ko abasirikare bashatse kurokora uyu mwana w'Imana kuko baje gusanga ntakoza afite bakoresha Bibiliya. Aba Isilamu kandi bamya ko Yesu ubwe yagaragaje ko atapfiriye ku musaraba. Itondo cya kare Maria Magdalena yagiye kumva asanga irimo ubusa yabonye umuntu uhagaze usa nk'umurinzi w'ubusitani gusa aza kumenya ko ari Yesu. Nyuma y'ikiganiro bagiranye nuko ashaka kumukoraho Yesu aramubwira ati ntunkoreho kuko narazamuka ngo njye kwa data. Bisome nawe muri Yohana 20:17 dore uko aba Islam basobanurira ibi bintu icyate Yesu kuvuga ngo ntunkoreho ngo nuko ibikomere byari bikiri bibisi kuko narazamuka ngo njye kwa data bivuga ko yari akiri muzima ngo ntiyari yapfuye kuko umuntu apfuye. Ikinyoma cy'izuka rya Yesu aba Islam bavuga ko ari ikinyoma cyatewe no kubwiriza kwa Paulo utaregeze ubona Yesu mu by'ukuri. Abagatulika b'i Roma abarotodogisi n'abaprotestanti bose nta n'umwe wakana ko Yesu yapfuye wowe ubwawe w'umucamanza uhitemo ukuri ukurikije ibyavuzwe haruguru. Ku ruhande rumwe hari Bibiliya yemeza ko Yesu yapfiriye ku musaraba. Ibihamya ni byinshi abahamya babihagazeho nabo ni benshi amateka arahuza na Bibiliya. Ku rundi ruhande hari Qorani ihakana urupfu rwa Yesu yanditswe nyuma y'imyaka 600 nyuma y'urupfu rwa Yesu. Nta kimenyetso na kimwe Qorani itanga cyo kuvuguruza Bibiliya. Umutangabuhamya umwe gusa niwemeje ko atari Yesu wapfiriye ku musaraba ngo hapfuye uwahawe ishusho ya Yesu. Ese ni ndovuga kuri hagati ya Qorani ndetse na Bibiliya. Nitwa Arizine Dahayo, iyi ni Red Blue JT. Thank you.
abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.